muri kino gitondo hari ubutumwa bwa Imana yampaye, ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana, dusome muri Samuel wa mbere ibice 3, abataragera ari kuri paje 261. Samuel wa mbere ibice 3 mbere ku murongo wa mbere, paje 261. Bibiliya yatubwiye ngo umwana Samuel yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume, nta kwereka kwari kweruye. Kasubiramo mu murongo wa mbere none. Uwo mwana Samuel yakoreraga Uwiteka imbere ya Eli, kandi muri iyo minsi ijambo ry'Imana ryari ingume, nta kwerekwa kwari kweruye. Dusimbuke 19 muri icyo gice nyine cya 3. Bibiliya iravuze ngo Samuel arakura, Uwiteka abana nawe, ntiyakunda ko hagira ijambo na rimwe rya Samuel rigwa hasi. Nuko Abisirayeli bose uhereye i Dani ukageza i Berisheba bamenya ko Samuel yarundukiye mu bahanuzi b'Uwiteka. Amen. Twongere dusome Yeremiya ibice 3. Ibice 3 dore ku murongo wa 6. Yeremiya ibice 3 umurongo wa 6. Yeremiya ibice 3 umurongo wa 6. Uwiteka yongera kumbwira ku ngoma y'umwami Hosiya ati, mbese wabonye icyo Isirayeli wamusubira inyuma yakoze? Yigiriye mu mpinga y'imisozi hose no munsi y'igiti cyose gitoshye, niho yajyaga yibunza. Nuko amaze gukora ibyo byose ndibwirana azangarukira, ariko ntiyakagaruka. Kandi murumuna we w'umuriganya Yuda arabibona. Nuko maze gusenda Isirayeli bamusubira inyuma no kumuha urwandiko rwo kumusenda n'uwo ubusambanyi bwe, murumuna we w'umuriganya Yuda ntiyatinya nawe, aribunza ajya gusambana. Nuko ubusambanyi bwe bw'ubupfayongo butuma igihugu cyandura, asambana n'ibiti n'amabuye. Nyamara murumuna we w'umuriganya Yuda nawe abibonye atyo ntarakangarukira n'umutima we wose, keretse kuwuryarya, ni ko Uwiteka avuga. Twongere dusome mu Byahishuwe ibice 18. Ibice 18 umurongo wa mbere turageza kuri 4. Hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru, afite ubutware bukomeye, isimurikirwa n'ubwiza bwe. Arangurura ijwi rirenga ati, iraguye Babuloni ikomeye, ihindutse icumbi ry'abadayimoni, aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa, kuko amahanga yose yanyoye inzoga ari zo ruba ry'ubusambanyi bw'uwo mudugudu. Kandi n'abami bo mu isi basambanaga nabo, abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwabo no kudamarana. Umurongo wa 4. Numva irindi jwi rivugira mu ijuru riti, bwoko bwanjye nimuwusohokemo, kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byabo, mwe guhabwa no ku byago byabo. Amen. Imana muri kino gitondo yambaye amagambo akomeye yifuza ko tuganira. Ahandi hantu Imana yifuza kugeza itorero, hari indi ntambwe Imana yifuza guteza itorero, ariko turaza kurebera hamwe iki cyabuze n'iki Imana yifuza gukora. Hari ijambo rivuga ngo muri iyi minsi, hari iminsi ibihe ijambo ry'Imana ryabaye ingume. Niho twasomye muri Samuel aho ijambo ry'Imana ryabaye ingume. Bibiliya ivuga ngo ndetse no kwerekwa ntabwo gukeruye. Umutwe w'ijambo Imana yampaye, hari ijambo ryabaye ingume ndetse no kwerekwa kukaba kutakeruye, ariko hari igisubizo Imana iri gutanga. Abatazi wese ikinyarwanda cy'ingume ni imboneka rimwe, si uko ridahari. Iri jambo ni itorero muri rusange Imana yifuza kuvugana naryo, ariko cyane cyane irifuza kuvugana cyane na Betesida. Hari uburyo ijambo ry'Imana ryabaye ingume, ryabaye imboneka rimwe, ndetse no kwerekwa ntabwo kweruye, ntabwo barerekwa n'icyo abantu barerekwa, ariko ntabwo byeruye, ntabwo biri ku yindi ntera. Ese ushobora kwemeranya nanjye ko ibyo bihe bibaho, tubirimo? Ndagira ngo facts zemeza ko ibyo bihe tubirimo. Ndakwereka facts, nkwereke n'iki cyabiteye ko ijambo ry'Imana ringume, n'iki cyateye ko kwerekwa kongera guterurwa mu bantu, abantu bakereka ibice, abantu kwerekwa
ntibibe wazi, ntibibe ari ibintu bihambaye. Niki cyabiteye? Tuze kureba niki Imana igambiriye ku itorero ry'uyu munsi, niki Imana iri kubwira itorero ry'uyu munsi, niki Imana ishaka ku itorero ry'uyu munsi. Fakte zemeza ko twageze muri bya bihe koko ijambo ry'Imana ryabaye iboneka rimwe, ryabaye ingumwe, no kwerekwa kukaba kuteruye. Hari fakte. Urabona abaririmbyi bararirimba, ariko nabo kubera ko ijambo ry'Imana ryabaye ingume, ntabwo byabaye iboneka rimwe nyine. Mujya mukunda kuririmba indirimbo zo mu bitabo. Indirimbo zo mu bitabo ni indirimbo zanditswe mu myaka 100 ishize, ariko turaziririmba n'ubu twumva ubuzima. Bazanditse bari mu bihe bitari iby'ingume, ijambo ry'Imana ritari ingume. Aho nk'umuririmbyi 102 atangira kuvuga ngo umakanya Yesu nze mwegere. Nawe wabiririmba ukumva n'ibinyarimwe mu kinyejana gishize, ariko wabiririmba muri iyi minsi ukumva nawe wongeye kwegera Imana. Abo kumwijima ukabije kuba mu isi. Yesu umakanya nze mwegere, umakanya. Ariko muri iyi minsi Yesu turahimba n'ibyo, ariko kuko ijambo ry'Imana ryabaye ingume, nta ndirimbo yamara umwaka igifasha abantu. Ibihe byabaye ingume, ijambo ryabaye ingume. Turaririmba umunyamibabaro n'indirimbo zanditswe mu bihe bya kera, ariko twese tukumva bwa buzima bw'umunyamibabaro bwongeye kutumo. Nta yindi mpamvu bazanditse bari mu bihe ijambo ritari ingume, ritari iboneka rimwe. Ariko ubu indirimbo n'ikabya iramara ukwezi, amezi 3, idufasha iramara umwaka umwe. Wenda abakuru barabizi, indirimbo baririmbaga kera zabaga zifite ubundi butumwa budasanzwe. Nta yindi mpamvu, hari ijambo rigwiriye, kwerekwa kwari guhari guhambaye. Bakuri bino tuvuga ngo kwerekwa ibirayi n'umuceri ngo weze. Hari fact, ijambo ry'Imana ryabaye ingume. Niyo mpamvu n'abajya gutanga nyine baratanga muri bya bindi by'ingume nyine. Ariko turaririmba kuri 114 we yaririmbye indirimbo ikomeye, 114 mu gushimisha Imana. Wumva iyo ndirimbo, ni indirimbo yaririmbye nawe asa nk'umuntu wahuye n'Imana, wasabanye n'Imana. Uzi ukuntu ivuga? Reba ngo kuvuza sinyitinya ibizabejo, yaba ibyago yaba bakuba ntabwo nyibitinya. Mbeshaho no kwizera Yesu niringiye bwabo. Ni indirimbo yaririmbye mu binyejana bishize, ariko avuga uburyo adagitinya, kuva ubu ntabwo nyitinya ibizabejo, haba ibyago haba bakuba. Mbeshaho no kwizera Yesu niringiye bwabo. Urumva ni indirimbo baririmbaga mu bihe byashize, ariko natwe tuzigeramo uri mu masengesho ukumva wazikoresha. Nta yindi mpamvu, babaga bahishuriwe, ariko si uguhishurirwa gusa, babaga bafite ijambo ry'Imana ryuzuye muri bo. Ariko uko twasohoye n'iminsi cyangwa ijambo ry'Imana ryabaye ingume, no kwerekwa bikaba biri igice ibyo bihe byadusohoye. Indi fact, urabona kera Imana yavuganaga n'abantu bayo. Imana ivuganye nawe wakiraga ihumure mu mutima wawe, ariko Imana iravugana nawe hano Bethesda, kuko ibintu ivuganye nawe ntabwo wabyakiriye nawe. Ejo mu gitondo ukajya kumwiba barasenga, kuwa kabiri ukajya Kiruhura, kuwa gatatu ukajya mu Gakinjiro, kuwa kane ukazamuka Kanyarira, kuwa gatanu ukajya mu mazi Byumba, kuwa gatandatu ukazaza ku Cyumweru. Imana yavuganye nawe, ariko mu mutima wawe ntabwo wakira ibyo Imana yavuganye nawe. Kandi hahandi hose uzenguruka bari gusubira muri bya bindi Imana yavuganye nawe. Ariko kubera ko ijambo ry'Imana ryabaye ingume, nawe ntabwo ufite muri wowe n'ibyo Imana yavuganye nawe, ntabwo ushobora kubyizera. Urumva Imana ivuganye nawe witeye hejuru, urasa wumva Imana ivuganye, ariko still uratafite yanyu. Ntabwo bya bintu ntabwo byagufasha. Kandi n'umuhanuzi guhanurira rimwe arasubira muri bya bindi. Buriya naratangaye, Imana kuko ibona uburyo turushye ikoresha n'abantu bayo bakatubwira ibintu byabo, ariko naje gusanga nta bishyashya byambaye ivuga. Isubira muri bya bindi yakubwiye muri 98, isubira muri bya bindi yakubwiye 2000, irabirepete. Nta yindi mpamvu, Imana ibona utabyize. Ariko abakera Imana avuganaga nabo baratambukaga bakajya gushaka ikindi kirenze icyo. Baratambukaga bakajya gushaka ubundi buzima burenze ubwo. Ikindi kifapfe yemeza ko twasohoye muri bya ijambo ry'Imana ryabaye ingume. Abantu bagatubera ibyo babonye byose, barya ibyo babonye byose by'ijambo ry'Imana. Aho umuntu ava hano ntatinye kujya kugura umugisha w'5,000, umupasiteri akigisha umugisha umuze akashyira ku murongo uwiba 5, 10, 20, 50. B'Abakristo bakawugura kubera ko ijambo ry'Imana ryabaye ingume nyine. Baramu ibyo babonye, bararya ibyo babonye, nta gutoranya bafite. Ntabwo bazi ko Imana mu
umugisha w'Imana utagurisha, ariko ku ijambo ry'Imana ryabaye ingume baremera ko 550 ngo bavugisha. Nizo wese ku umugisha w'Imana, ariko twasohoye na bya bihe ijambo ry'Imana ryabaye ingume. Ijambo ry'Imana ryabaye ingume ndetse no kwerekwa kwabaye ingume. Ariko ikibazo nyamukuru cyabiteye, nkunda ikiganza cy'Imana. Ikiganza cy'Imana kirahambaye. Urabona ikiganza cy'Imana kidutungisha, ikiganza cy'Imana kidukiza, ikiganza cy'Imana kiduha babandi bose bashimye hano. Buriya nta yindi mpamvu babonye ikiganza cy'Imana. Murabona babonye ikiganza cy'Imana, babandi bose baciye hano. Mbese ikiganza cy'Imana gikora ibintu bihambaye cyane, ariko hari ibirenze ikiganza cy'Imana. Bibiliya nisoma hano, Imana ishishikariza abantu gushaka mu maso hayo. Urabona hari igihe tubona ikiganza cy'Imana tukibwira ko bihagije, ariko hari ibirenze kubona ikiganza cy'Imana ukabona mu maso y'Imana. Dukomere Imana. Hari ibirenze kubona ikiganza cy'Imana ukabona mu maso y'Imana. Buriya ikiganza cy'Imana cyagukiza nibyo, ikiganza cy'Imana cyaguhamya ivara, ikiganza cy'Imana cyaguhesha umugabo, ariko hari kubona mu maso y'Imana n'ikiganza cy'Imana ugifite. Imana yumva abantu bitira izina ryawe n'ibicisha bugufi bagashaka mu maso hawe. Ntabwo yabwira ngo bashake ikiganza cyawe, bagashaka mu maso hawe, bagashaka Imana. Buriya ubonye mu maso y'Imana ntabwo kubona ikiganza cyawe birikora ni automatique. Iyo ugeze muri automatique ni ibintu byikora. Ariko icyatwishe muri iyi minsi turashaka kubona ikiganza cy'Imana, ariko dushaka kubona amaso y'Imana. Kandi buriya wabonye amaso y'Imana wamenye ko Imana irakaye. Ese kwiko umoje kino kiganza nkabona bino irarakaye, hari irakariye, irishimye. Ese ubushake bwawe n'ubushye kuko wabonye mu maso hayo, wabonye face yayo, wabonye kwitekereza. Ariko duhora tubona ikiganza cy'Imana. Icyateye ubuhenebere bukomeye, icyateye ku ijambo ry'Imana ribigume, hari indi mpamvu. Iminsi yose mu mazi, mu butayu, mu rusengero twirwamo dushaka ikiganza cy'Imana, ariko hari ikirenze ikiganza cy'Imana. Imana ikwereke mu maso hayo, kubera ko mu maso hayo n'ikiganza cyayo ugifite. Niki cyabaye ijambo ry'Imana ribigume no kwerekwa abantu baba bakira bereka ibiki biteruye. Buriya umushumba bacu tubwiye uburyo bajyaga bereka muri za 90 barereka ngo biterwa, ariko kwereka tugeze muri cya gihe cya Isirayeli aho kwereka ntabwo kweruye n'ijambo ry'Imana, ariko reka kwereka kwe guteruye. Buriya ntabwo kwereka ko bakweruye ijambo ry'Imana ridahari. Muri ijambo ry'Imana niryo rikurikira impano zose zikabona gukora ku mugaragaro, ariko ijambo ry'Imana ryabaye ingume no kwereka ntabwo kukeruye. Byagenze biti? Bifashishe Isiraheli muri kino gihe cya Eli. Turebe iyo shusho ya Isiraheli turaza kuyisanga natwe byaradusaba muri ino minsi yacu. Bibiliya yatubwiye ngo nusoma mu bice bibiri bya Samweli ivuga Eli n'abahungu be, uburyo abahungu ba Eli Ofune na Finehasi bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, bakoze ibizira bikomeye cyane, bakoze ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, bakoze ibintu bene data bihambaye. Ndagira ngo turebe n'ibintu bitatu bakoze, turaza gusanga muri iyi minsi natwe byaradusohoye. Bakoze ibintu ku buryo bagezaho abantu baziruka Imana kubera Ofune na Finehasi, abantu baziruka Imana kubera ikintu cya mbere bakoze. Biratubwira ngo bajyaga basambana n'abagore baba ku ihema ry'ibonaniro. Bajyaga basambana, ibaze si ugusambanira hanze gusa, bajyaga basambanira ku irembo ry'ihema ry'ibonaniro. Gusambanira ku ihema ry'ibonaniro nk'uko basambanira imbere ku rusengero. Abahungu bari abatambyi bagasambana n'abagore bari bashinzwe gukubura aho ngaho ku ihema ry'ibonaniro, bagasambana nabo. Rubanda barabimenya, rubanda barabibona kubera ubusambanyi bw'abahungu. Muri iyi minsi buriya Bibiliya ivuga ubusambanyi, hari ubusambanyi buba muri fizike, ariko ivuga ubusambanyi nanone hari ubusambanyi ivuga nko kwimura Imana, ubusambanyi muri spirituel. Ibyaha byose Bibiliya ijambo ry'Imana rikunda kuryita ubusambanyi. Hari ubusambanyi muri fizike,
ariko hari n'ubundi busambanyi burenze muri spirituel uvuze kwimura Imana. Buriya Imana yahoraga ibwira Isirayeli ikabwira ko ari umugabo wabo, ariyo yabakunze, ariyo mugabo wabo, ariyo yabakuye muri Egiputa nk'umugabo wabo. Yahoraga yashinja ubusambanyi bwo kwivaho. Niho twasomye muri Yeremiya Imana iciye muri Yeremiya yareze Isirayeli, ijambo ryatubwiye ngo Imana iburana na Isirayeli akubwira ngo wamusubira inyuma we. Niko wamusubira inyuma we. Niki cyaguteye ubusambanyi? Niki cyaguteye ubusambanyi? Waramaritse. Ndetse si ukumarika gusa, ngeraho nanjye nkwanga ng'urwanje kugusenga, ndagusenga. Ariko ikibabaje ngo muri umuntu wa Yuda nawe ntiyabimenye, ntiyabonye ubusambanyi bwa mukuru we ngo byibuze bimutere kwihana. Ahubwo ngo Yuda nawe yunga mu ya mukuru Isirayeli, nawe ngo arasambana. Bibiliya yatubwiye ngo ntabwo yasambanye gusa, yasambanye ngo n'ibiti n'amabuye. Urumva umuntu ugeze gusambana n'ibiti n'amabuye ni ugukora ibyaha agakora n'ibitari ngombwa. Babwira ngo wamusubira inyuma, murumuna wawe ntabwo yasambanye gusa, ahubwo yasambanye n'ibiti n'amabuye. Yakoze ibyago yasambanye n'ibiti n'amabuye. Imana ikubwira nyamara nari nzi ko bazihana ariko ntibigeze bihana. Ntabwo bigeze bihana. Rero urwandiko nawe mukuru wawe Isirayeli nawe nzaruguha, Yuda nawe nzaruguha rwo gusenga. Urabona Bibiliya itorero Kristo nawe aryita umugeni we, akaba ari umukwe. Nk'umukwe aradufuhira ifuhe rikomeye cyane, atwita umugeni we. Rero twagiyemo muri bya bindi jambo n'amaso y'Imana, Bibiliya itwita ubusambanyi, bwa busambanyi bwo mu mwuka. Byagenze bite kuri Isirayeli? Muribuka Isirayeli yacitsemo kabiri ubwo ku ngoma ya Salomo, we abahungu be bamusimbuye Yerobowamu na Rehobowamu. Yerobowamu ategeka mu majyaruguru, ajyana imiryango 10, kapitali yabo wa Samariya. Haza n'undi na Yuda agamana na Benjamini, bategeka amajyepfo, babayoborwa n'umwami bita Rehobowamu. Bibiliya yatubwira ubusambanyi bakoze rero, uburyo Imana yabasenze Imana yabasenze ite? Niba yirwanje ko kubasenga gutya. Biri dusoma muri Yesaya 18 uzasangamo umwami wa Ashuri Senakeribu uburyo yarwanaga na Hezekiya umwami wa Isirayeli. Noneho Isirayeli bari bafite kapitali ya Samariya, bamaze gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, Imana imaze kurakara ngo yabasendeye muri Ashuri, ngo batatanira muri Ashuri, baragenda babayo. Niyo rwanje rwo gusenga ijambo ry'Imana ryatubwira. Batubwira ngo nibatatanije muri Ashuri kubera ubusambanyi bwabo, kubera kunyimura, kubera kwimika undi mugabo, narabatatanyije bageza muri Ashuri ndabohera. Ariko ntibandi banze kwihana. Noneho murumuna wa Yuda we biratubwira ngo nawe yanze kwihana. Noneho si ubusambanyi gusa ngo yasambanye n'ibiti n'amabuye. Nawe biratubwira ngo nawe yamuhaye rwanda rwo kumusenga, ngo yamusengeye muri Babuloni. Muribuka Abisirayeli bafite kapitali ya Yerusalemu, bo Imana kubera uburakari yagize n'uburyo bari barayimuye, yabohereje muri Babuloni ku mwami Nebukadinezari. Ubwo Nebukadinezari yadutse ngo arabanyaga Abisirayeli bose abajyana muri Babuloni. Nta kindi mpamvu, byari itegeko ry'Imana, byari ko batumvira Imana. Imana yabazaga ubusambanyi basambanye n'abami bo ku isi. Hari impamvu Imana yabahoraga ubusambanyi bwabo, yabahoraga gusambanya. Baragira ngo ntabwo murumuna wawe Yuda yabaye icyo nakoreye mukuru we. Nubwo naramuhanye kujyana muri Ashuri, ariko nawe Yuda ntiwabibonye, ntiwigeze ubibona nawe Yuda. Nawe niyo mpamvu nakugabije Nebukadinezari umwami wa Babuloni kugira ngo akujyane. Iki kibabaje ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo nyamara Yuda abonye ibyo ngibyo ntabwo arihana, arandyarya gusa. Imana yabareba Abakristo muri iyi minsi, icyateje ubuhenebere bukomeye nuko ijambo ry'Imana rimume, nuko Abakristo buzuye ubusambanyi. Haba ufatika ndetse n'ubusambanyi bw'umwuka, buzuye ubusambanyi bukomeye cyane. Buzuye ubusambanyi bukomeye. Ariko Imana ikubwira ngo nimureke ubwo busambanyi bwanyu, Imana hari undi mugambi ifite wo kongera kurestora itorero ryawe. Hari undi mugambi ifite wo kongera kuzana ijambo rihabwa ubwoko bwawe, no kongera kuzana iyerekwa ridasanzwe ubona. Ariko ikubasaba ngo mureke ubusambanyi bwanyu. Nicyo cyabaye kuri Eli. Abahungu ba Eli bajyaga basambanira
bagasambana no kwihema ry'ibonaniro, bagasambana ku ihema ry'ibonaniro. Icya kabiri abo mu Bayeri bakoze, Bibiliya iratubwira ngo bajyaga, hari ibintu bajyaga bakora ku bitambo bazana gutamba mu baturage bo, hari uburyo bajyaga bashaka bakabwira ngo bagatuma abatware babo abo bayoboye bakabwira ngo mugende mutuzane inyama zokeje, mbese bagiye bakora agatendo ku bitambo, bakinishiriza ibitambo babikiniraho, bya bitambo byatuma Uwiteka babikiniraho, rimwe bagasaba izokeje, rimwe bagasaba izitogoshe, bakinira ku bitambo. Abahungu ba Eli bakoze by'amanama y'Uwiteka kugeza iyo bakinira ku bitambo. Bibiliya iratubwira ngo ibyaha byabo birakura, ngo bisunira abantu mu nzu y'Imana, bisunira abantu ibitambo. Abisirayeli bazinira ku bitambo kubera abahungu ba Eli. Muri iyi minsi dufite abahanuzi bangahe, dufite abavugabutumwa bangahe, dufite abakristo bangahe bamaze kuzinira abantu ibintu by'Imana. Akubwira ngo niba ari kuri abarokore basenga sinzaza, niba ari kuri abahanuzi bamera, akubwira ati niba ari kuri abahanuzi bamera, Imana y'abahanuzi Imana izayindinde ntizayinde. Nyamara Imana y'abahanuzi biritubwira uburyo nyungu itorero, niba ari kuri abarinzi bamera ntizabime Imana. Ni bangahe abakristo muri iyi minsi batumye abantu bazira ku ihema ry'Imana, batumye abantu bazira ku bitambo? Iri jambo rimaze aharibura nkeya ariko murabyihangana. Ni bangahe Bibiliya iratubwira ngo ibyaha bya Eli n'abahungu ba Eli birakura, bisunira abantu ibitambo, abantu bazira ku bitambo, abantu bazira kongera kuza gutambira Imana. Uzi ko ari abakristo bazira abantu mu buzima kubera ibyaha byabo byagwiriye. Ijambo ry'Imana ryabaye ingume kubera ko abantu b'Imana bazira abandi mu buzima. Mwafunze umuryango winjiza abantu mu rusengero, ibyaha byanyu byarakuze kugeza aho mwagize mufungira abana abantu kuza mu buzima, mufungira abantu kwaka impano z'Imana. Ubundi impano z'Imana zararyohaga, ariko abantu barabizindutswe, babibonye mu bwesikoro, buzuyemo abesikoro, buzuyemo amabandi, buzuyemo abesikoro. Baziniye abahungu ba Eli, baziniye abantu ibitambo, bazinira abantu gutanga ibitambo. Ikindi bakoze icyaha gikomeye, ise yaraje ababwira ngo bana banjye, ubundi umuntu yacumuraga ku muntu Imana akaba yimukirana, none mwebwe mwakoze icyaha gikomeye, ntabwo mwacumuye ku muntu gusa, mwacumuye ku Mana. Ninde uzabarengera? Buriya gucumuyeho Imana ishobora kudukirana, ariko arabwira ngo mwebwe icyaha mwakoze icyaha gikomeye, ntabwo mwacumuye ku muntu gusa, mwacumuye ku Mana. Mwabujije abantu ibitambo, ubusambanyi bwanyu bwabujije abantu kuza mu nzu y'Imana, mwakoze ibyangwa n'amafuti. Ikindi gikomeye, abahungu ba Eli ngo ntabwo bari ibigoryi, ntibari bazima, bari ibigoryi ntibari bazima. Ni bangahe abantu bashaka gukorera Imana batazi, bashaka kuvugira Imana ntazi, ntahuye nayo, bashaka kuririmba Imana ntazi, bashaka kuganira Imana ntazi, ntahuye nayo, kubera ko ngo bamwe babikiyemo bizinesi. Abahungu ba Eli bari ibigoryi, ntibari bazi Uwiteka. Abantu ntibazi Imana, barashaka kuvuga batazi Imana. Ese uzavuga ndi utazi, utabasaba wirera, mwigeze muganira, mwigeze guhamagara, mwigeze musabana. Dufite itorero ryuzuyemo abantu bashaka kuvuga ariko batazi Imana, bashaka guhagarara imbere y'abantu batazi Imana, ndetse babirwanira, ndetse bakumva bashinga amatorero ariko bakayashinga batazi Imana, bazi ko ari ibintu by'imikino. Nicyo cyateye Imana, nicyo cyateye ijambo ry'Imana kuba ingume no kwerekwa bikaba bihari, bitewe binafite sansi. Ariko hari igisubizo. Buri Imana ndayikunda cyane, ntabwo itanga ikibazo gusa ngo bisiga abantu muri question mark. Hari igisubizo Imana yazanye muri Bethesda muri kino gitondo. Hari igisubizo, haleluya. Dukomere Imana, hari igisubizo Imana yazanye. Hari igisubizo Imana yazanye. Niyo twasomye Bibiliya yavuze mu byahishuro 18 bwa busambanyi bukomeye, Imana ikubwira abantu, iri gutanga amatangazo. Marayika ngo Yohana yabonye marayika baramubwira ngo rangura, ngo ndarangurura iki se? Rangura uvuge, ndarangura mvuge iki se? Bamubwira ngo rangura uvuge ngo Babuloni irarimbutse, wa mudugudu ukomeye irarimbutse, iraguye. Yewe Babuloni iraguye. No, kubyiyumvisha we byaramugoye. Marayika amubwira ngo rangura uvuge, ndarangura iki se? Rangura uvuge uje Babuloni, wa mudugudu ukomeye irarimbutse,
isi y'ibyatubamo hari igihe izagera ikarimbuka. Urumva iraguye Babuloni ikomeye, wa mudugudu ukomeye, arabwira ngo uri mubona iki se? Uri mubona iki? Arabwira ngo amahanga yanyweye inzoga z'uwo mudugudu, ngo rero wari ubusambanyi bw'uwo mudugudu. Kandi abami benshi basambanye nabo, abami benshi basambanye, samana gusa yanyweye inzoga rero wari ubusambanyi bwa Babuloni, ndetse n'abami b'isi basambanye na Babuloni. Abami b'isi bihuje na Babuloni, rangurura ibwira kwirimbutse, rangurura ibwira kwiriguye. Ariko ku murongo wa 4 hari inkuru nziza nabo, hari itangazo Yohana marayika yamubwiye gutangaza, abwira ngo rangurura none, waranguriye bwa mbere uvuga iteka Babuloni riciye, urangurura n'ubwa kabiri uvuge none utangariza abantu banjye, ubwira abantu banjye basohoke muri Babuloni, ubwira abantu banjye basohoke muri Babuloni. Rangurura ubwira abantu banjye basohoke muri Babuloni, bayisohokemo, dusohoke muri Babuloni. Babuloni irarimbutse, muyisohokemo. Babuloni irarimbutse, muyisohokemo. Rangurura ubwira abantu banjye, bayisohokemo, kubera iyo mpamvu be gukorana ibyaha na Babuloni, be gukorana ibyaha na Babuloni, ndetse ikirenze kuri ibyo be guhana ibihano bya Babuloni. Imana yacyateze amaboko iri gutanga amatangazo muri kino gitondo, bibwira abantu b'Imana ngo nibasohoke muri Babuloni. Hari ibyago bya Babuloni, ariko ikubwira ngo musohoke muri Babuloni. Hari ibyago bya Babuloni, hari ibyago Babuloni tuze, musohoke muri Babuloni. Babuloni yo iherezo ryayo riri bugufi, irarimbutse Babuloni, kubera ko amahanga menshi yanyweye inzoga za Babuloni, ariryo rwari ubusambanyi. Abami benshi basambanye nayo, ntabwo ari abaturage gusa, ntabwo ari rubanda rugufi gusa, abami benshi basambanye nayo. Ariko rangura ubwire Babuloni, ubwire abantu banjye, ubwire ubwoko bwanjye. Imana iri kubona ubwoko bwayo bwivanze na Babuloni, bwivanze n'isi, ntabwo butandukanye. Ariko Imana iri gutanga amatangazo ibwira ngo musohoke muri Babuloni, musohoke muri Babuloni, nimusohoke muri Babuloni. Mwe guhana, mwe gukora ibyaha bya Babuloni, mwe guhana ku mujinya wawe. Hari umujinya uje uganye Babuloni, ariko ubwoko bwanjye narabakunze, nijye mugabo wanyu, nijye mukwe wanyu. Kristo ari gutanga amatangazo abwira ubwoko bwe ngo musohoke muri Babuloni, musohoke muri Babuloni, musohoke muri Babuloni, musohoke. Babuloni yuzuye ubusambanyi. Babuloni yavuze ikintu gikomeye ngo iraguye Babuloni ukomeye, wa mudugudu ukomeye ihindutse. Yavuze ibintu, ihindutse icumbi ry'abadayimoni. Babuloni hari igihe izahinduka icumbi ry'abadayimoni, ngo harindirwa imyuka mibi yose. Iraguye Babuloni ihindutse icumbi va kuri bya bindi ngo watewe n'umudayimoni umwe. Hari igihe Babuloni izahinduka icumbi ry'abadayimoni. Babuloni, ariko Imana iri gutanga itangazo mu gihe Babuloni itarahinduka icumbi ry'abadayimoni, mwayisohotsemo. Harindirwa imyuka mibi yose imaze kutabasha kunesha. Mu gihe Babuloni izahinduka harindirwa imyuka mibi yose, imaze guhinduka icumbi ry'abadayimoni, uzanesha. Ariko Imana iri gutanga amatangazo ngo musohoke muri Babuloni, muyisohokemo. Biye muze gusohoka muri Babuloni, sohoka muri Babuloni. Ni ikihe gisubizo cy'Imana? Bibiliya itubwira uburyo Isiraheli yahuye n'ibibazo bikomeye cyane mu gihe cy'abahungu ba Eli, Ofure na Finehasi. Isiraheli yahuye n'ibibazo bikomeye cyane, ariko nkunda Imana ijye gutanga igisubizo. Imana ihagurutsa abantu. Haleluya! Imana ijye gutanga igisubizo, ntabwo ikorera mu kirere. Imana ihagurutsa abantu, Imana ijye gutanga igisubizo. Imana ihagurutsa abantu kugira ngo Betesida ibeho. Imana ihagurukije Bishop wa. Imana ijye gutanga igisubizo, ntabwo ari umuswa. Imana ihagurutsa abantu. Imana ihagurutsa abantu. Imana irifuza abasamweli bashyashya. Ndaza kubabwira ibintu Samweli yakoze. Imana irifuza abasamweli bashyashya. Imana irifuza abasamweli bakuraho ubugizi bwa nabi, bakuraho ubuhenebere bw'abahungu ba Eli. Imana irifuza abasamweli bashyashya buzuye umwuka w'Imana. Imana irifuza abasamweli bashyashya bafite ishyaka ry'Imana. Imana irifuza abasamweli bashyashya. Imana irifuza abasamweli bashyashya. Imana irifuza abasamweli bashyashya. Ariko kugira ngo ube Samweli muri kino gihe, kugira ngo wongere kugarura ijambo ry'Imana, biri bingume bigenda bite? Ntabwo ari ibintu byikora, bigenda bite? Kugira ngo kwereka kongere kuba ari ubutagatifu, bigenda bite? Kuko abantu bazinuzwe ibintu by'ubuhanuzi. Nyamara ubuhanuzi ni bwiza.
ubuhanuzi ni bwiza bwungura itorero, ubuhanuzi ni bwiza butwereka ejo hazaza, ariko abantu baziritse ubuhanuzi kubera ko hari ababavangiye benshi cyane. Ijambo ry'Imana ryabaye ingume, kwerekwa ntabwo kweruye. Niki gisabwa? Reka turebe Samweli byagenze bite. Niki cyaranze Samweli? Samweli yazanye ihumure muri Isiraheli mu buryo bukomeye, nyuma amarereza mabi byari bimaze gutambuka, byari bimaze kuba byose, abantu barazinutswe Imana. Ariko mu gihe cya Samweli Isiraheli yongeye kubona ihumure. Bibiliya ukuntu birivuga, biravuga ngo mu gihe cya Samweli ukuboko k'Uwiteka kwaremereraga abanyamahanga. Mu gihe cya Samweli ukuboko k'Uwiteka kwaremereraga Abafilisitiya, kwaremereraga abadayimoni, kwaremereraga abanzi bose. Mu gihe cya Samweli hari ibintu byakorekaga. Haleluya! Mu gihe cya Samweli hari ibintu byakorekaga. Mu gihe cya Samweli hari impinduka zawe. Ukuboko k'Uwiteka kwaremereraga abanyamahanga. Hari mu gihe cya Samweli. Hari mu gihe cya Samweli. Niki cyaranze Samweli? Bibiliya tubwira uyu Samweli yavutse, iminota yagiye, ndagira ngo simbitindemo. Uburyo yavutse murabizi, muzabisome. Mu gice cya 3 niho tubona ubuzima bwa Samweli none. Tubona Samweli watuwe mu nzu y'Imana, tubona Samweli uri mu nzu y'Imana, tangiye kubona Samweli. Mu murongo wa 19 Bibiliya tubwira ngo, ariko dusubiye inyuma gatoya mu bice 3, reka duse nk'abirezima gatoya. Mu bice 3 Bibiliya twereka uburyo Imana yatangiye kuganiriza Samweli, ngo iramuhamagara ku nshuro ya mbere ntiyakumva, iramuhamagara ku nshuro ya kabiri ntiyakumva, iramuhamagara ku nshuro ya 3 ntiyakumva. Kandi kwemuhamagaraga buri kanya yiga kugisha inama Eli. Noneho Eli ku nshuro ya 3 aramubwira ngo niyongera kukubwira, ndabizi ni Imana ivuganye nawe, niyongera kukubwira kubwire ngo karama umwitabe, n'Uwiteka namwumvise, ntabwo ari njye uri kuguhamagara, n'Uwiteka namwumvise. Ariko ku nshuro ya 2 biratubwira ngo Samweli yari akiri umwana, ntiyarazi kumva Imana neza, n'ijambo ry'Imana ntabwo ryari risobanutse neza muri we. Ariko nkunda ku murongo wa 19 biravuga ngo Samweli arakura. Urabona ikibazo kugira ngo muri generasiyo ya Samweli birasaba gukura. Samweli Bibiliya itubwira uburyo yari umwana akorera Uwiteka, ariko amaze gukura nibwo Imana yamukoresheje. Bishatse kutubwira iki? Dufite itorero ryuzuye ababebe spirituel batakuze. Kugira ngo muri generasiyo ya Samweli biragusaba gukura. Ntabwo ari ukuza igihagararo, ntabwo ari ukuza imyaka. Ushobora kumara imyaka 40 mu itorero ukaba udakuze. Imana ikaba ikikubona nk'umubebe, ndetse n'ijwi ryawe utaryumva neza, ndetse utazi no kudeserna ngo umenye ngo ni Imana ivuganye nani. Imana ikeneye abantu bakuze. Impamvu ubuhenebere bwaje nuko dufite itorero ryuzuyemo imvingire. Amusore kuvuga gutya. Dufite itorero ryuzuyemo abantu batakuze. Muzi ubuhanuzi bwa Yeremiya yarabuhanuye, ariko Matayo aza kurikodinga, aza kubitubwira neza. Ahanura ibya Rasheli, muzi mu bice 2 bya Matayo, muzi byabaye kuri Rasheli ngo inkuru yumvikanye Rama, ngo Rasheli arira yanze guhozwa kubera iyo mpamvu. Hari abana be 2 bishwe muri ya jenoside Herode yari yateguye yo gutsemba umwami Yesu, yica n'abana ba Rasheli. Nyamara abana ba Rasheli bari barengeje imyaka 2. Bibiliya tubwira ngo Rasheli ararira, inkuru yumvikanira Rama kubera ko Rasheli ari kurira yanze guhozwa kubera iyo mpamvu. Hari abana be bapfuye batagombaga gupfa. Rero kubera ubugwingire abana ba Rasheli barapfa. Dufite itorero ryuzuyemo abantu batakuze. Kugira ngo ube muri generasiyo ukeneye gukura mu mwuka, hari ibindi bintu ukeneye kumva mu mwuka. Samweli arakura. Ntabwo Samweli yagumye kuba bebe, ntabwo Samweli yagumye kuba umwana. Samweli arakura. Haleluya! Imana icyubahiro. Haleluya! Samweli arakura. Dufite abahanuzi batakuze, dufite abavuga ubutumwa batakuze, dufite abaririmbyi batakuze. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ryabaye ingume no kwereka kwabaye ingume. Bavuga iki se ko batakuze? Bahanura iki se ko batakuze? Ariko Samweli arakura. La mutapose kote. Samweli arakura. Lelo motesto. Samweli arakura. Ndagusabiye ukure.
wowe iyo ukoreye evaluation ubona ukura imyaka 5 maze mu itora ubona ari kiyongeraho cyangwa wowe wa 2010 ni wowe wa 2017 iyo wisuzumye ujye ukura cyangwa uragwingiye urakura cyangwa ukura buriya ababyeyi babizi neza kurera umwana udakura ni igitangaza cye bibaza umubyeyi Imana itewe agahinda no kubona abana bayo badakura baracyari abana nyamara hari bifuza kubakoresha ariko ntibarakura ariko Samuel arakura uzi ko hari ibintu utazabona kuko ukiri umwana biratubwira mu Bagalatiya iyo umuntu akiri umwana abagenerwa hari biragenerwa n'ushinzwe kumurera umukozi hari ibintu amugenera nyamara ari nyir'urugo ariko akaba ari ibintu baba mugiye kuko n'umwana ntabwo bifite access hari ibintu tutagize access kubera ko tutakuze hari ibintu by'umwuka tutagize access kandi ari ibyacu ariko byatewe n'ubwana bwacu ntabwo wakoreza umwana kuvoma ntabwo wakoreza umwana kujya guhaha ntabwo wakoreza umwana hari ibintu tutagize access kubera ko tutwabaye ingwingiri ntitwakuze ariko kuba muri generation nyongera kugarura icyubahiro cy'Imana nyongera kugarura ubwiza bw'Imana nyongera kugarura ijambo ry'Imana rizima no kwereka kuzima birasaba kukura bakwinjya bindika ku misozi ukamara ku misozi imyaka n'imyaka twareba ubuzima bwawe tugasanga wapi bya bindi bwa busambanyi bagira ngo uracyabugira zanjye sombi bagira ngo uracyazigira uracyari umwana buriya hari ibintu umwana yakora ukamutorera umwana afashe nka telefone akayijugunya mu mazi wamutorera ariko ubundi umuntu umusore nkanjye afite imyaka 27 afata telefone akayijugunya mu mazi byagutangaza dufite itorero rimeze gutyo rero hari ibintu dukora bikuyoboza Imana bibigeranye n'imyaka tumaze mu rusengero tutakagombye kuba tubikora ariko nta yindi mpamvu turacyari abana n'ibyo dukora n'iby'abana ntitwakuze Imana itwabare niba mugenzi ngo ukore n'izina ryiza icya kabiri biratubwira ngo Samuel byagenze ndabikunda cyane biratubwira ngo Samuel noneho si ugukura gusa ahubwo biramenyekana idani kugeza Berisheba ko Samuel yari umukinnyi mu buzi bw'Uwiteka biramenyekana urabona biramenyekana hari ubuhamya cya kabiri abantu bifuza ko muri generation ya Samuel ryo babiri umurere ry'Imana n'ijambo ry'Imana rizima no kwereka kuzima n'abantu bafite ubuhamya none Israeli yose irabimenya ko Samuel yari umukinnyi mu buzi bw'Uwiteka hari ubuhamya ukeneye ubuhamya ariko dufite abantu batagira ubuhamya ari abavugabutumwa dufite abanyamasengesho batagira ubuhamya dufite abaririmbyi batagira ubuhamya urumva byagenda bite n'ubu ijambo ry'Imana rizavuga kuri ubu muri karitsiye bakuvumira ku kanya ariko Samuel kuva idani kugeza igihugu cyose ukageza i Berisheba bamenya ibyabaye kuri Samuel urabona Samuel aratandukanye n'abagore ba Eli umuve wa Samuel ntabanye yakunja Finehasi Samuel aratandukanye Samuel yariye Samuel yarudukiye mu buhanuzi bw'Uwiteka Samuel asimana ye Samuel umwitondere Samuel asimana ye Imana ndumva gusenga muri iyi minsi ngo Imana yakunze abandi bantu ba Samuel bafite ubuhamya babandi bavanze ibintu abakristo bashyashya bafite ubuhamya abanduzi bashyashya bafite ubuhamya abasengesho bashyashya bafite ubuhamya abarinzi bashyashya bafite ubuhamya sosiyete ishobora kumutangira ubuhamya mukaza bashobora kumutangira ubuhamya Samuel arakura biramenyekana idani kugeza i Berisheba ko Samuel yari umukinnyi mu buhanuzi bw'Uwiteka icya gatatu muri Imana n'igikora umuntu wagendanye n'Imana n'ibikora biratubwira ngo Imana ntiyakundira ko hari ijambo na rimwe rya Samuel ngo rigwa hasi Imana ntiyakundira Samuel Imana irinda ubuzima bwa Samuel Imana iporoteje ubuzima bwa Samuel ntugambire kugendana n'Imana hari Imana ikurinda abandi bakabivamo ariko ufite umugambi wo kugendana n'Imana no kwenda mu cyubahiro cy'Imana muri Israel muri Betesida mu isi yose mu Rwanda mu matora mu Rwanda hari Imana izakurinda Imana irinda kuba ijambo na rimwe rya Samuel ritakara hasi Imana irabirinda ko ijambo na rimwe rya Samuel ritakara hasi Imana ako ni akazi kayo muri karitsiye ni akazi kayo
kukurinda. Buriya hari ibintu byinshi Imana yakurinze, bya bintu byose ubona bitaraguhitanye nuko Imana yakurinze. Yakurinze ubusambanyi, yakurinze byawe. Hari ibintu Imana yikorera kubera kuri mu nzira yawe, hari Imana yikorera kubw'umugambi wawe. Samweli arakora biramenyekana, agira ubuhamya. Ikindi Imana ntiyakunda ko hari ijambo na rimwe rya Samweli ribaho. Biradusaba iki? Bibiliya itubwira Samweli ari mu bantu bakoze ibintu bitangaje. Uzi ko Imana yabuze abakozi ishobora gufata impano z'akazi mu muntu wese, kubera ko Isirayeli nta bakozi yari ifite. Muzi ibintu Samweli yabaye. Samweli yabaye umuhanuzi, cyo ni icya mbere, aba umutambyi, umucamanza. Muzi mateka ya Isirayeli ntibyashoboka, nta muntu wabaga umuhanuzi w'umutambyi habe n'umucamanza, byose ntibyakundaga. Ariko Imana yarabuze abantu, Imana ibuze abantu, Imana ibuze abantu. Ariko itangazo ufite ni uko abari mu murongo mwiza Imana igiye kuzana ubutunzi bwayo bwose. Reka mbivuge buhoro, Imana mu byumve cyane, Imana yabuze abantu ariko Imana igiye kuzana ubutunzi bwayo bwose. Hari abantu iri kubona bameze nka Samweli, igiye gushyira mu minisiteri zose zizatuma icyubahiro cyayo cyongera kugaruka, zizatuma imirimo yayo, zizatuma ijambo ryayo ryongera kuba imboneka rimwe, ntiryongere kuba imboneka rimwe ku bantu babashakira Imana mu muntu umwe gusa. Ahubwo Imana igiye kwiyeranja ikore minisiteri zayo zose zishyire mu muntu kandi bizabatungura. Kandi izi minisiteri zirakomeye cyane, zirakomeye. Ubundi umuhanuzi ni umuntu wavanaga ibintu ku Mana akabizanira abantu. Umutambyi ni umuntu wabaga afite akavana ibintu mu bantu akabishyira Imana. Umucamanza niwe wayoboraga bose, umwami yayoboraga abantu bose barakorana. Rero hari generasiyo Imana yakurikije nka Samweli. Haleluya! Imana ibujemo ubuhanuzi buzima, ibujemo ubutambyi buzima, ibujemo ubucamanza buzima. Haleluya! Imana icyubahiro. Haleluya! Imana irabikoze mu murimo wayo, kubera ko hari Samweli uri gukura, hari Samweli uri gukura muri Gomora, hari Samweli uri gukura muri Gomora, hari Samweli uri gukura. Mana kamushimye, arizo minisiteri zose Imana iri kuzamura, iri kuzikubera ko bibabaje Imana n'ijambo ryawe ryabaye ikomeye. Bibabaje Imana n'ijambo ryawe ryabaye ikomeye. Bibabaje Imana uje kwereka utakeruye, ariko Imana ikwikorera akazi. Hari ikintu ugomba gukora, hari generasiyo nshyashya, hari urubyaro rushyashya rutiyanduje, hari urubyaro rushyashya ugiye kumarika diferanse, ubaririmbyi rurimo. Bene urwo rubyaro rwa Samweli rurahari. Betesida we ugira umugisha wo kumva aya magambo. Urahiriwe Betesida, urahiriwe. Urahiriwe Betesida kumva aya magambo. Tera haleluya! Urahiriwe Betesida kumva aya magambo. Urahiriwe. Hari ibintu Imana igiye kwikorera bigacanga abantu bagendana imitima bitunganye, abantu bagifite ubuhamya buzima, abantu bakuze. Hari ibintu Imana igiye kubarunda mu minisiteri zayo zose. Muzatangazwa no kubona aho mutakekaga ko bibaho. Muzatangazwa no kubona Imana ikwira abantu yabucyashya. Imana ikwira kuko yarambiwe Bayeli, yarambiwe abahungu ba Eli, yabarambiwe. Ariko hari Samweli mushyashya, hari ba Samweli bashyashya, kugira ngo nabatwara umwanya mureke soreze kuri kano kantu. Nkunda amakuru, hari amakuru y'umudamu mbese ni babiri. Hari uwo bita Simiyoni n'undi mukecuru bita Ana. Bibiliya itubwira uburyo ijambo ry'Imana ryari ryarabaye ingume n'ubundi muri iyo myaka, kuva mu gihe cya Maraki kugeza Yesu avuka ngo haciye imyaka 400 Imana itavugana n'abantu. Ijambo ry'Imana ryarabaye ingume. Ariko reka tugire attitude, tugire imyitwarire nk'iy'abana bantu babiri, Simiyoni n'umukecuru bita Ana. Reka Simiyoni muramuzi cyane, ariko mushaka ko mutazi Ana. Muri Luka bice 2 muzahasome niho biri. Umukecuru bita Ana ngo yamaranye n'umugabo imyaka 7 yonyine. Yamaranye n'umugabo w'imyaka 7 yonyine, ngo amara indi myaka 84 ngo aba mu nzu y'Imana
asenga ngo ari umuhanuzi ngo ategereje ihumure ry'Abisiraheli. Ntabwo wabyumva. Jamaranye n'umugabo imyaka 7 yonyine, ariko indi myaka 84 ayimara ashaka Imana, ayimara ashaka mu maso y'Imana, ayimara yumva hari ibindi bintu yifuza kubona muri Isiraheli, arambiwe n'ubwo buzima. Bibiliya ntabwo itubwira imyaka yamaze atarashaka, ariko nibaza ari muri 20 ugiye kumukarikira irafite imyaka 100 7 n'umugabo ntacyo bimubwiye. Ibyo yamaranye n'umugabo imyaka 7 nta nubwo biteraho konti, ariko imyaka 84 ari kubirenga, ari mu rusengero, nta kindi asenga. Yifuza iki? Arifuza kubona agakiza k'Abisiraheli, arifuza kubona Imana gucyaba, arifuza kubona Imana ikuraho Isiraheli ibihe by'ingume by'ijambo ry'Imana, arifuza kubigaragara. Ariko Ana ari mu masengesho y'imyaka 84, arifuza kubona ibintu bihinduka. Nagira ngo tugire bene iyo myitwarire ni Ana, tugire attitude, tugire uko kureba iyo myitwarire ni Ana. Mu mazi imyaka 7 n'umugabo ariko imyaka 40 akayimara mu rusengero asenga, yifuza ihumure ry'Abisiraheli. Noneho Bibiliya dutangaza Yesu bamuzanye mu rusengero na Simiyoni amaze kumubona ashima Imana. Hari abantu batamenye amakuru y'ibyabaye. Abasadukayo bahoraga mu byanditswe, abafarisayo bahoraga mu byanditswe n'abanditsi, ntibari bazi ayo makuru ya Kristo. Ariko Ana yari afite ayo makuru, kubera ko niyo mpamvu yari afite amakuru. Yahoraga mu rusengero, yabaga mu nzu y'Imana, yari umwinginzi wa frere. Imana ikeneye abinginzi bongera gutegereza ibihe by'Imana, bongera kwakura ku mavi basenga, bifuza ibihe by'Imana, bifuza ibihe bashaka mu maso y'Imana. Nababwiye ngo hari kirenze kubona ikiganza cy'Imana. Ndakusabiye, ndakwingingiye muri aya masasita birenge kubona ikiganza cy'Imana, ubone mu maso y'Imana, ubone mu maso y'Imana, ubone mu maso y'Imana. Imana irifuza guhagurutsa generasiyo nshyashya y'Abasamweli, igiye gushyiramo ubuhanuzi buzima, igiye gushyiramo ubutambyi buzima, igiye gushyiramo ubucamanza buzima, bakayobora isi. Kuko barabona Imana irabona ko isi ijambo ryayo ryabaye ingume no kwerekana ubukeruye, ariko Imana iramagurukije kugira ngo dushyire mu bene ibyo ngibyo. Komera Imana amashyi cyane. Kubera ko iminota yagiye, reka nsabe umubishopu aze n'ubundi adufashe gusenga Imana. Nta cyifuzo ugize, amagambo niba nta cyifuzo agusigiye, uracyakeneye gukura. Icyo ni igipimo kikorera kutarakura. Niba Imana itavuganye nawe muri aya magambo, ni igipimo kikwereka ko ukiri bebe mubi cyane, uracyatoba ibyondo. Amusore kuvuga gutya. Niba amagambo nta cyifuzo asize mu mutima wawe, uracyari bebe wo gutoba ibyondo, ukeneye gutabarwa n'Imana. Reka dusenga Imana. Imana ishimwe cyane ku bw'aya magambo, kandi ihe umukozi wayo umugisha. Kumvise amagambo menshi. Imana iradusaba kwitandukanya n'amahanga, kuva mu busambanyi. Bivuga iki? Tuve mu isi, tuve mu busambanyi. Ni ukuvuga ngo ni ukwivanga n'amahanga yo hanze, tugasa nabo, tukagendana nabo, tukambara nkabo, ntitugire itandukaniro ry'umuntu w'Imana n'umuntu utaramenya Imana. Tureke gusambana nabo, tureke gukora ibyo bakora. Nimba batukana ntutukane, nimba bangana ntiwangane, nimba basambana ntusambane, nk'uko yabivuze ko mu busambanyi Imana ivuga muri Bibiliya harimo uburi fizike nk'ubwo abantu bakora, abangwa
gusengera gahabuka dusengere twihane tubwire Imana ngo tubabarire ubusambanyi twakoze rwose. Nibaze gusaba Pastor Gasana aze gusengera ngo Imana muri rusengero avuze muri generation n'abasamweli bagiye kugarura ijambo ry'Imana ryuzuye n'ubuhanuzi bwuzuye no kwereka kuzuye. Imana ibamugishe. Imana iguha umugisha. Ndagira ngo dusenge Imana. Ndagira ngo umuntu wari wese ahaguruke. Ibi bintu wenda turaza gusengera abandi by'umwihariko, ariko byonyine tureke kwivanga n'amahanga, tureke gusa nayo, dukore iby'abantu bamenye Imana, dukore iby'abantu bahamagawe, dukore iby'ishyanga ryera. Ibyo tugiye gusenga Imana, tugiye gusenga Imana, tureke gusa nabo, tureke kuvanga ntabyo dufite tuvanga nabo, kuko igihe twakizwaga twarivanguye tuva mu isi mu buryo bw'umwuka. Ubu hari ahandi hantu turi dutegereje Imana yuko Imana izavuga tukagenda. Reka rero tuve muri iyo si. Niyo mpamvu tutagomba gusa nabo, tutagomba gukora ibyo bakora, kuko twebwe hari misiyo dufite, hari n'icyo twamenye gitandukanye n'icyo bo bazi. Tugiye gusenga Imana kugira ngo tureke kwivanga n'amahanga, tureke gusa nabo, tureke ubwo busambanyi bwayo. Reka tureke tugire ikidutandukanya nabo kugira ngo Uwiteka aduhe umugisha. Tugiye gusenga Imana, hanyuma Pastor Gasana we araza gusenga kugira ngo habonekemo Samuel, habonekemo Samuel ahaguruke, Samuel akure, Samuel akore. Tugiye gusenga Imana. Mana data twese uri mu ijuru, twongeye kugushima. Uri Imana urahambaye, wambaye icyubahiro no gukomera, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turi imbere yawe, twumvise kuvugana natwe by'ukuri, twumvise amagambo yawe akoze ku mitima yacu. Turinde kwivanga n'amahanga, turinde gusambana, turinde ubuhenebere bwo mu minsi ya nyuma. Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, reka data twese wo mu ijuru tugwize ijambo ryawe mu mitima yacu, tubikire ijambo ryawe mu mitima yacu, kugira ngo tutagucumuraho. Tumenye ibyo wanga, tumenye ibyo amahanga akora, tumenye ibyo tugomba gukora. Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, tabara ubwoko bwawe. Twebwe turi ishyanga ryera, ishyanga ryatoranijwe n'Imana, turaba yaremye ituremera imirimo myiza yo muri Kristo Yesu. Mana y'agakiza kacu, tubabarire kwivanga n'amahanga, tubabarire gusa nabo, tubabarire kuvuga nkabo, tubabarire gukora nkabo, tubabarire kwambara nkabo, tubabarire Mana yo kwiringirwa no kwizerwa. Tugirire neza Mana y'agakiza kacu, reka utubonera kure, amenye ko twitiriwe izina ryawe. Reka Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, tugire imbuto zikwiriye bihanye mu izina ryawe rikomeye. Adusoromeho imbuto barye, nitunanirwa kwinjira, niturangiza tubuze n'abashaka kwinjira. Reka Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, usuke agakiza gashyitse, uduhe agakiza gashyitse, tukagenderamo, tugakoreramo, tukavugiramo, dusenako mu izina ryawe rikomeye, kugira ngo ubashe kutwishimira. Mana y'agakiza kacu, turinde ubusambanyi, isi twayivuyemo, nyamara duhe kuyizinukwa, duhe kuzinuka iby'iyi si mu izina ryawe rikomeye, duhe kuzinuka ibyo twavuyemo, duhe kuzinuka ibyaha byera, kugira ngo duhinduke ubwako wishimira. Mana yacu, urakoze data twese wo mu ijuru, urakoze Mana y'agakiza kacu, urakoze gukomeye, urakoze gutubabariye, urakoze Mana y'agakiza kacu. Ni mu izina ryawe rya Yesu tubyambaje dushima, amen. Dukomeze duhagarare. Bishop n'ubundi araza guhamagara abantu bari busengere kugira ngo bature cyangwa se bihane, kuko ijambo ry'Imana mu Baroma 12 bavuga ngo do not conform, ntukishushanye. Ni ukuvuga ngo ntukishushanye n'ab'isi uko bivuze, n'izo styles na behaviors zabo, n'ingeso zabo, n'imigendere yabo, n'imikorere yabo, n'imiterere yabo. Do not conform.
ubwo rero uraza kwisuzuma, nahamagara abashaka gusengera ngo bihane, uze kuba wamaze kwisuzuma wageze mu cyumba cyawe uvuge ngo ariko ubu nari mpagaze nde, nimeze nk'abariya. How am I standing before the world people? Yes, abaho umugisha araza kubikora, ariko ngiye gusengera iyo generation ya Samuel, iyo generation ya Samuel. Yavuze ngo hari ba Samuel bahari, ariko ba Samuel b'ababebe nabo ngo barahari, ariko Imana igiye kubazamura bakure. Itorero ryari mu buhenebere budasanzwe, itorero ryari ryarasubiye inyuma. Samuel niwe wenyine wajya kujya mu nzu y'Imana, ijwi ry'Imana rikamuzaho akajya kumutambye, yamugera akamubwira ati niwo mpamagaye, ngo ntiyamenye ibyo ryamubwira ati none iryo jwi rikuzaho niryongera kukugaruka uvuge ngo karame data ndi hano uvugana nanjye. Imana no kuvuga ngo yabaye ngombwa ko ivugana na Samuel kuko n'umutambyi yari yabashaga kubisobanukirwa. Ngo ari ku ijambo ry'Imana isubire muri kiriya gitabo yasomye igice cya 2 umurongo wa 26 haravuga ngo umwana arakura, akura mu bwenge, akura no mu cyagararo, ngo akura neza Imana n'abantu. Ngo he grew in knowledge, he grew in stature, and he grew praising God and people. Nagira ngo nawe uri Samuel, Imana ijya guhagurutsa, Imana izagusanga mu nzu y'Imana, Imana izavugana nawe uri mu murimo w'Imana, Imana izavugana nawe wicaye mu gicaniro, kandi Imana nivugana nawe izakubwira icyo gukora. Uzaba ububyutse. Samuel yabaye ubyutse mu gihe cya Eli, ahagurutse itorero, hazamo umucyo, hazamo imbaraga, hazamo amavuta, hazamo guhanura, abantu barerekwa. Samuel atangira gucyaha, wajya kubana n'umuntu ukabaza ko yitwara nabi, ariko kuko nawe udakomeye nube wacaha. Samuel agiye guhaguruka ajya cyaha mu izina rya Yesu. Ramaya Shantarababa, reka ngusengera Imana, umwuka w'Imana kuze nk'uko kuri Samuel, kandi uhaguruke mu izina rya Yesu. Data Mana ishobora byose, ndagushimye kubw'ijambo, ubu n'ubuhanuzi butavangiwe. Iri torero ni iryawe, niwe waribyaye mu bise byawe Kristo ubuzima. Oh haleluya, kuko buri muntu ku giti cye yabizi ko ari itorero, kandi w'Imana ikomeye waravuze ngo itorero ryawe uzaryubaka, ngo ku buryo n'amarembo y'ikuzimu adashobora kurinyeganyeza. Wamaze rero kubona itorero ryawe, wamaze kubona abantu bicaye hano, usanga mwongera mwiza Mana bakwiriye guhagarara ku rutare, bagahagarara bamwe bashikamye, ntibashobore kunyeganyega nubwo isi bayirimo, ariko bakayibamo ari umbasane, bakayibamo ari umucyo, bakayibamo ari umunyu, bakayibamo Mwami Imana ari we gisubizo. Iki gitondo mu izina rya Yesu ndavugana n'ubwoko bwawe, ndavuga ngo mu izina rya Yesu Kristo hari ba Samuel ngo bari bagwingiye w'Imana ikomeye, badahaguruka, badakora, batavugana nawe, batumva ijwi ryawe, bataboneka mu nzu yawe, ariko iki gitondo wongeye kugendera ubwoko bwawe. Ndavuga ngo mu izina rya Kristo w'i Nazareti, reka imbaraga zawe zibazeho, reka umucyo wamurikire, reka ubwenge bwawe bubazeho, reka ucangire mu mitima yabo no mu bitekerezo byabo uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo. Buri wese agambirire yicara imbere yawe Data, batangire kumva ijwi ryawe, batangire kumenya icyo gukora, batangire kugenda mu cyerekezo cyiza, batangire mu izina rya Yesu Kristo kuba igisubizo mu itorero. Urakoze kuko Imana ibikoze, wayikibona ndagushimye mu izina rya Yesu. Amen.